Mana turagushimye turaguhimbaje, uyu munsi tugushimiye ineza yawe uhora utugirira, tugushimiye ko ujya ubana natwe umunsi ku munsi nta kiguzi twatanze, tugushimiye ko ujya uturinda ukaturindira n'imiryango yacu. Data tugoretse uyu munsi umuntu uri mu bitaro bitandukanye biri kuri iyi si, umuhe gukira kugira ngo data nawe azagende yamamaza izina ryawe. Tukoretse buri umwe wese uri muri gereza kugira ngo data nawe ubane nawe kandi Kristo kugira ngo nawe azagende yamamaza izina ryawe. Turagushimiye ko ujya ubana natwe umunsi ku munsi nta kiguzi dutanze, tugushimiye ko ujya uturinda ukaturengera, tugushimiye ko ineza n'ubuntu bwawe buhora budusesekaraho. Mu by'ukuri Nyagasani, tukweretse buri umwe umwe wese ufite ibibazo bitandukanye, ufite ibibazo by'inzara, ufite ibibazo by'intambara, ufite imiryango Mwami Imana itabanye neza, iyo miryango Kristo yihe kubana neza. Tukweretse buri umwe umwe wese, tukweretse abafite ubukwe muri uyu mwaka, ubahe umugisha, kandi Data aho uzajya ujya, aho bazajya bajya hose bazajya bavuga izina ryawe. Tubisabye twizeye mu izina ryawe Yesu urakarama, amena. Buri muntu utarabasha gukora subscribe kuri iyi channel, ijambo ry'Imana n'isengesho bigiye kuzajya bimunyuraho, icyaba cyiza ni uko yabikanda igira ngo Imana imuhe umugisha. Murakoze cyane.